there. umababwire, Let me tell you. ubuzima ntabwo ari rehearsal turimo, ntabwo ari repetition twajemo ngo turimo turitoza ibyo nzakora nabi bazama amahirwe ngire gute nongere ngaruke mbikosore reka ngasubire mutarasemura. Life, ubuzima ntabwo ari rehearsal, nta nubwo ari repetition. Niyo abaririmbyi baje kurepeta icyo bishe bagira gute bagisubiramo. Life is not a rehearsal, nta nubwo ari repetition. Le temps perdu ne revient jamais. Ntabwo igihe utakaje ejo kizongera watakaje imyaka 2 reka ngaruke. Ubu ndireba nkabona imyaka irimo irangira nkavuga ni Imana ni ibiki ngomba gukora. Hari iminsi uzabyuka uwo mugongo ukakubwira ngo ntaho njya, ukawugorora ukagira gute ukanga ukakubwira ngo mpina mana wanjye we. Hari umunsi uzabyuka ukuguru kukanga gusohoka mu gitanda buzacya izo siryanga. Hari umunsi uzabyuka amaso atashaka kureba. Uzaba warakoresheje iki gihe cyawe. Iki nige, don't waste your time. Time is too expensive. Yes. Igihe kirahenze ku buryo you don't expose your time to anybody. Your time is so. Niyo mpamvu udashobora gupfa gukinisha umutima wawe ushyira mu maboko y'umuntu utizeye. You don't have to play with your heart to get in hands that you do not trust. Wipfa gufata umutima wawe ntabwo umutima bawushyiraho babonye. Our hearts are not just misplaced anyhowly. Wa musore we ntabwo upfa gufata umutima wawe upfe ku expose umutima wawe anywhere. Gentlemen, do not just expose your heart anywhere. There is something beyond how they are brown, how they are light, how they are tall. Something beyond the figure you're seeing. You are joking. You're talking about someone that you will stay with forever. You're saying that their God shall be your God, and where they die, you shall be buried there. That is beyond having glittering big eyes. That I followed big eyes. When they look at me, I die. Really? When they walk, behold their legs. When she smiles, my generation. So wowe ugiye gushakana na smile. So for you to get married to smile. Wakunzanira umuntu umaze imyaka 40 mu rushako akubwire ko hari amezi n'imyaka ishira na smile mu rugo. Ngakuyeyo neza ndakaguhaye kandi ukajyana. Eko. I want you. Hari amezi there is no smile. Wagira ngo bagiye kujya babyuka suza ajya nawe umayizeyo kangahe. Bagiye babyuka ati hey good morning shu. Mama kudaseka barakubeshya hari iminsi ya smile itaba. There are those days where there are no smiles. You should not expect that day 1, day 2, day 3, all the days it will be waking up. How are you? And you smile. Ndimo ndavuga ngo wikinisha hano umutima uri n'Imana itweretse ko aho umutima wagiye irahakurikirana. Ifite amatsiko nk'umuremyi kureba hano wabitse umutima wawe. Do not play with the places that you place your heart. Even God is very anxious about where you're putting your heart, and He follows you up to see where your heart is going. Bible says guard your heart above all things. Guard your heart above all things. Kurusha ukurinda abana bawe, kurusha ukurinda konte yawe, kurusha ukurinda urugo, kurusha ukurinda inzu yawe, umutima urinde. So don't allow ibi wabimenye reka nkukurireho noneho. Hari ubwoko bw'inshuti wava hano ukagenda ukazibwira ngo ntabwo nkwanga ariko tubyaranye finished. Kuko umaze kumenya ko ntabwo upfa kwicara n'abantu mubonye. Ntupfa kwicara aho bavuga ibyo babonye. Ntabwo amatwi yawe uyandarika anywhere. Ntabwo upfa kugiye ngo dufite rinye nta rinye utabanje kumenya aho umutima wawe ugiye. When you